Rise twenye tuwa ikaze kuri Moriox Media njendi tijana kabendera nyita TK imuko bisanzwe Mama Africa Big Sister byose turabikoresha uyu munsi rongera ngo muramubona ndi kumwe na mugenzi wanjye musaza wanjye kakangu my brother anaitwa Nziza Desire umuntu wamenyekanye cyane mu ndirimbo nka umuyabaga ndetse n'izindi afite indirimbo uri mwiza uraza kureba link yayo aho hasi ukoremo urebe iyo ndirimbo ni mwiza ya Nziza Desire bipi mambo salama uko poa Umezeneza, uko proud na Burundi. Nukosha nkwe proud na inchi ni mezali. Lakini mimi niko proud na Tanzania na Rwanda. Sasa mimi niko natafuta sasa ya Rwanda. Ya Rwanda? Kwenye nitakuja kutafutia. Nitafutia hapo itakuwa butamu. Ya, mimi niko na Rwanda, niko na Tanzania. Sunaona niko na ingine hapa juu. Naona na juu uko na ingine, hapo nyo naishia, inakuwa vizuri. Nziza mambo vipi? Ya, tunashukuru mungu. Uko poa? Ya, ama premise. Ebana, hivo tu. Msiba wenye nikuwa nao. Pole sana, so sorry, condolences. Ya, ni nguru ya baye, nguru incha mugongo, kubanumeshi bakurikira na ama social media, kuri media, barabibonye mu binyamakuru bitandukanye hano mu Rwanda, byanditse inkuru yuko Nziza Desire yashatse, hari mwaka ushize muri November, ariko muri uyu mwaka, mu mezi, ni mwezi jana, Ye mwezi jana mwezi wa saba ukwezi kwa kari ingwi telikia chumina kari ingwi na none inguli unjera saka chumina katanda tu ilikuwa ni miezi peke yake sita meshi wote yao sita na unusu uundi jaji nzibiti hera kwa ye hera kwa ye kufamu kwa kabiri ya kwa ye kwa kusanga lero mwara yiwe yarari nze gato yikure nga gato no nawe ntiyarayizi kwa ifise iyo ngwara rero ni ngwara idatinda uhitana umuntu ko iranyaruka ni ngwara ya kanseri ya y'igitego kanseri du fo urumva rero twarakoze ibyo bishobotse byose abadokiteri abasenzi ariko umunsi wari wageze nta n'igisimbuka umunsi reka ibyo tubireke ni mugiswe navuga ngo mapenzi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa icyo twe tugamije no kugaragaza Nziza Desire tukamureba nk'umuhanzi w'umurundi ariko cyane cyane ukunda no kuza mu Rwanda avuga ngo mu Rwanda ni my second home umurundi umunyarwanda umunyamerika umurundi umunyarwanda umunyamerika n'umuvandimwe wa Dr. Claude abeshi mwamenye mu ndirimbo nziza cyane ukunda no kukorereza ibihangano bye say hi Dr. Claude Dr. Claude ni mfuti wanje cyane ndabizi cyane amakuru ya muzika wawe rero katuganire kuri muzika kuva ku ndirimbo n'umuyabaga kugeza uzamutse kugera ku ndirimbo ni mwiza nawe tuzakuganiraho bigaragara ko wayikoreye umugore wawe ni nawe uri muri clip niba ntibeshye oya nafashe bo basa yes nabibonye narebye indirimbo yose ndayirangiza ndavuga ko se uyu nguyu ko murasa nk'umugore we nagati baza kubiganiraho reka tubare turebe urugendo rwawe muri muzika kwa hanze urugendo natanguye kera natanguye muza 95 icyo gihe I Burundi hari ibibazo icyo bibazo bya politiki nyene hanyuma ntibyari byoroshe kuko n'ama studio ari Burundi ni ama studio yasohora ibintu bitameze nk'ibi byari bigezweho icyo gihe umva byasaba yuko tubanze tumenyekane batumenye turecording muri ayo ma studio icyo gihe tukiri abana nari mfite nk'imyaka 15-16 urumva twashaka kwiyegereza cyane cyane icyo gihe abajene benshi bagenda mu bintu by'amapolitike ugasanga abapolitisiye barabakoresha mu gukora ibintu bitagenda neza abandi nabo mu kunyura umugi abandi nabo ibintu byose biyarura umutwe hanyuma rero twashaka kwigisha urubyiruko rw'icyo gihe tukagwigisha biciye mu ndirimbo hanyuma rero indirimbo ya mbere yasohotse 96 indirimbo ya mbere bumva umuntu wese uzorabe umuhanzi abahanzi benshi bashatse kuririmba indirimbo ya mbere batangura kuyiririmbira umubyeyi nawe umubyeyi rero adushyika abari hafi yacu bari mama niyo ndirimbo ya mbere hari hahezi nk'imyaka 10 ni albumu yaje mu 2005 ariko buriya n'umuyabaga niyo amenyekanye cyane icyo gihe ni mu Rwanda icyo gihe ibintu by'amanimerika ama studio agezweho kandi nawe yari kumenyekana kuko nayo irikodinze mu Rwanda icyo gihe ama studio yaragezweho yari mu Rwanda ariko izindi nazikodinga nyine i Burundi ama studio nyine
bitajanye n'ico gihe indirimbo wakoreye mama yitwa gute sinzi titre yayo gusa yitwa gute ni mama ndagukunda nawe ndazaza gusumba wow byari biryoshye cyane kuba mukorera indirimbo urumva urugendo rwa muzika wakoreye mu Burundi uza kuza gukorera mu Rwanda ujya muri Amerika urumva na ahantu hatandukanye wagiye gukorera umuziki ntabwo byoroshye kugira ngo ubashe kugera ku cyo wawe wifuza ni urugendo rurerure ariko tukunda kuganira cyane kuri challenges haba muri icyo gihugu haba mu kindi wagiye ugeramo challenges wagiye uhura nazo kugeza ama challenges ni menshi nta kintu kitagora mu buzima kandi nta kintu kitagira ibibazo challenge ni nyinshi cyane kuko nko mu Burundi badufata nk'abantu banyura umugi abana batazavamo n'ikintu niba abana binywera umugi niba abana bazokononekara mu gihe kizaza ariko umugabo twe tubitse plan twarabona nabona imbere nabona future yanjye mu nyuma tubitanguye babibona yuko bitanguye ku mateleviziyo atanguye kutwerekana tutanguye kurongoza ahantu baduhamagara amasosiyete baduhamagara babona bya bintu kumbe birakomeye bituma n'urundi urubyiruko rutangura nago kutwigana mu nyuma rero tutangiye kumenyekana niyo tumva mu Rwanda ko hari studio ikomeye hari mu 2000 yitwa Kiruru 9 yatangiye yitwa Tolerance lakini Kiruru 9 ilifanya vizuri miaka yote twari mu bambere mu bantu bavuye hanze nje na ruwambere kuyitangaza kuko yatanguye nga yari fitse na kese yawe yitwa Tolerance muzika hari mu 2000 aho naza hanyuma mu 2003 na kane niyo twa recording rero indirimbo ya mbere yitwa kula kulipa Kilulu 9 icyo gihe yakoreraga niba ntibeshye za Musanze ari Kigali cyangwa niba yakoreraga Kigali no Kigali ngaho Remera Remera studio yari wakoraga umuziki ugasubira i Burundi cyangwa nakora umuziki nkasubira naraza ko narabaye i Rwanda urumva naraza nkamara nk'amezi atandatu nkasubira urumva nagira amezi atandatu i Burundi atandatu mu Rwanda atandatu kubera icyo wakoraga gutyo nakoraga gutyo kubera ariyo imiryango iri hino n'indi miryango iri i Burundi urumva nariyumvamo urumva nagenda mu bushuhe i Burundi nacangaruka nk'ubukonje klima zose nazivanga nagibigira kubera cyane cyane nko mu Rwanda niho wasanga turonka akazi cyane gusumba i Burundi kubera ko i Burundi cyagiye ntabwo wari mu iterambere ryo kumenya umuziki no kuwukunda bafa kuwumva gusa bakawuryoherwa ariko ugize ibiteramo utaronse nk'isosiyete iguhamagara ku giti cy'abantu byari bigoye mugonga buri gihe haba ari imiziki icyo gihe hari na za piano bar zivuza icyo gihe rero twavuga reka tuyibaze cyane mu Rwanda kandi si jeje nyine n'abadukuriye ba matata nuko babigenza n'abakidumu abakidumu bagiye baza mu Rwanda akamenyera akabona kujya ahandi ariko yabanje kuza mu Rwanda nibyo ya Nziza Desire afite indirimbo nziza nshya yitwa ni mwiza uraza kwireba aho ngaho hasi wo kuri iki kiganiro kora kuri iyo link na gushyiriye aho hasi ubashe kwira indirimbo ni mwiza imaze iminsi ine isohotse imaze iminsi ine iyi ndirimbo ifite amateka byanze bikunze kuri wowe niyo mpamvu wakoresheje umuntu usa nk'umudamu wawe ni ukubera iki ugiye kuduha amateka y'iyi ndirimbo ni mwiza no iyo ndirimbo ubundi nayikoze hari mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ushize umwaka ushize yewe ukwezi kwa kabiri ndayikora ariko ndayirangiza mu kwezi kwa kane gukora audio gusa ariko audio nayo ndayirangiza mu kwezi kwa kane ariko yari indirimbo cyane cyane nayo nayiririmbiye madamu nye ndamwumvisha urukundo rwanjye ariko n'abandi bari mu rukundo rwa nyawe ari wewe n'umuntu wawe cyangwa abantu bimirije kubakana bafise rwa rukundo rwa nyawe amubona umuntu ukavuga uyu niwe andyohera umutima n'ibibazo mba afite ndamubonye ibi bica bishira nicyo niyo iyo ndirimbo rero yasigura ibintu byinshi mugabo nawe ayumvise yarazi ko ari rwiwe n'undi muntu ayumvise akavuga indirimbo ni jye na shiri wanjye indirimbo rukundo umuntu wese wayireba yahita abyumva ko indirimbo rukundo ugiye gukora video wakoze video madamu ajya yitabye imana no yari ahari kuko na video niho yayibonye imbere y'abandi imbere y'uko n'aba bantu bose bayibona hanyuma nari nayibwiriye itariki 15 nari nayibwiriye launch ndayereka abantu bamwe nari natumiye hanyuma bwaca kuwa gatanu itariki 16 ija kuri YouTube yaje kuri YouTube saa sita z'umurango
Friday kwa gatanu saa sita z'umurango na madame nawe afa saa sita no saa tanu tuca turayihagarika rero tuca tuyikuraho rero naje kwishyira rero ubu ahizanye indwi zibiri aho ngaho ndasobanukiwe kuko abayibonye benshi komanteri bagiye bashyiraho nagiye mbibona nagiye mbona babijyanisha ko nayirebye ngira nsoba n'amakomenti atandukanye nagiye mbona babijyanisha na n'urupfu rw'umugore bakavuga pole bakora indirimbo nziza mukora indirimbo nziza yangira ngo wenda abayirebaga barasobanukiwe ibihangano byawe akenshi ukunda kwibanda ku kwibanda ku ubuzima ubuzima bw'abantu babayo mu gifaransa bavuga la vie sociale ubuzima kuko jyewe ndi wa muntu mva ngaha njya mu masekiteri zose z'ubuzima bw'abantu ari urukundo ari sante amagara y'abantu ari umuco gakondo ibintu by'umuco gakondo hari tuvuge ibi bya ruswa byo yagize ibihugu byacu cyane cyane afurika cyangwa east africa urumva jyewe ni ibintu byerekeye ubuzima ibyo abantu babayeho ariko icyo nirinda ni kwirinda kuvuga nabi abadamu abasista bacu oya urabona kujya babavuga ngo mufise amaguru amatako maso njye nkarindira n'umukobwa n'umwe basi bavuga umuhungu ko afite urutwe rwiza runini ukabibura umva ndirinda no kuririmba ibintu bitajyanye n'umuco nyafurika bijya baririmba ibintu wa mugani bawubwira icyaka akabona umukobwa akamukora uko ashaka munini bakamwangiza ubundi wabahuye ubutumwa ku kibuga bene abo saba artiste umuartiste araba ibyo abantu baba bakeneye kumva cyane cyane ibintu bibanura n'ibintu bibatera umunezero bene abo icyo nubanura ni uko bava ibuzimu bagasubira ibuntu bakiyumvira indirimbo si ugutuka umuntu cyangwa kuvuga ibishegu urumva ngo nizo ndirimbo rero kimbabaje ubu nibyo basigaye bakunda ahubwo rero nubaga ndivuga naho ngaho wenda tujya mu gusaza ariko ubwo bikomojeho reka tubivuge abantu bakuze bari mu myaka ikuze bari mu muziki turabafite benshi turabafite baba bari i Burundi baba bari mu Rwanda ugereranyije umuziki wabo n'uwabanjiye bari kuzambuka bibanda cyane ku gishego kugira ngo umuziki wabo ufatishe kugira ngo hari babuganije urabwira bati nibyo sosiyete ikunda kuko nibyo sosiyete ikunda oya ahubwo jyewe sinzi Burundi bo barabitanguye indirimbo bayumvise ku iteme ni radiyo nimwe ishobora kuyivuza nani radio ni mwashaka ariko menye ko hari abantu bazimiza bakabivuga mu buryo buri rero ngaha rero nico nabonye mu Rwanda bo babigira oblique kubicurika ariko byumvise n'ukiyumvira none ariko arigisha iki cyangwa urubyiruko rw'ubu ruzakumva ibiki urumva ni bya bindi rero uzawumva n'abana bato ugasanga n'umwana muto ngenda n'umuntu mukuru umukobwa w'imyaka 16 ukumva agenda n'umuntu w'imyaka 30-40 urumva njyewe rero icyo nabwira abajejwe niba association iraba abahanzi bino ibyo bintu babihagurukire cyane kuko ibintu bitagira akamaro kweri kuko indirimbo nyarwanda indirimbo ndundi tuba tuzizi ni indirimbo ziyanura indirimbo z'urukundo zimeze indirimbo zifite ibishego bizimije zabagaho mu basaza ugasanga mu gitaramo baraziririmba oya mugabo rero ubu no kuri radio no kuri televiziyo barazerekana uzorabe n'inyambaro y'ubu si inyambaro nziza kwe si no kubesha inyambaro y'abakobwa b'ubu bashyira muri video si ibintu byisoneye umva tujya kuyigana abanyamerika nicyo kintangaje uba muri amerika ubu sosiyete yabo nari nzi ko wakagombye kubaho ahubwo ubishyigikira kuko niba ntabwo sinshobora yiyumvire nk'ubu ari umwana wawe yiyambariye ka kabutura nyine ukabona uramubonye wese ntabyo byo kunezerwa n'aba bahanzi bakoresha abakobwa kuko badakoresha abashyiki babo ega nicyo kibazo gihari hapo sasa wa mugani kuki aba bahanzi bashyira abana bato mu mavideo bambaye ubusa bari abana bari mineur kuki badashyiramo bashiki babo iyo bashyira bashiki babo bababwira ngo hambara bikukwiye
Ariko zitavuga ibishego kandi zigakundwa kandi zigakinwa kandi abantu bakazumva ariko societe y'ubu ngubu ntago ibyumva wenda haracyari kare hari umuntu uva mu rukundo ahubwira ati nge ntawo nzabisubiramo hari umuntu divorce ati ntawo nzabisubiramo hari umuntu upfakara ku gihe gito akavuga ati umutima wanjye urashengutse ntago numva wowe urumva ubwawe ku giti cyawe wakwiye igihe kingana iki oya urumva ikintu cyose urabizi kirababaza uvuye mu kintu urumva Hoho nibintu nahora numva nahora numva ngo abantu bafakaye bageze iki sinari nzi gufakara cyari cyo gufakara rero nk'ubu ariyo nari nkitangura kubaka urugo rwanje nibintu usanga bitwara igihe rero kugira umuti w'ibyo nakindi atari kuburi hafi y'Imana kwa kundi nari hafi ubu rero no kurenzaho kugira ngo Imana ikoze umutima si no kubwira ngo nejo cyangwa ijya ejo ariko icyo nze nuko nzosubira muri Afrika iwacu I Burundi Rwanda niyo nzashakira siri ni mu Rwanda cyangwa I Burundi ya Imana ikorohereze kandi Imana ikomeze ikomore umutima nk'uko wari ubivuze Imana ikomeze ijyane nk'ukwihangana guhambaye kuko burya ikintu cyose wakora ibyago byose wahura nabyo ibyishimo byose wahura nabyo utazi Imana udafite Imana byose ni ubusa ibihangano birahari byinshi wenda nka collabo hari abahanzi bakunda gukora za collabo batandukanye bari abanyarwanda bari abarundi abarundi bakunda no gukorabora cyane ntabwo turabona nziza yitaye ku makolabo cyane kuko hari n'abandi baba batanzania ye ni ukubera urazi natwe ubuzima tubaye hariya hariya imiziki si buri gani dufite akandi kazi dukora kandi rero kugira ugire collabo ni hamwe muba mwahuye muba mwahuye ako gutyo za mu Rwanda kamara kamara oya no ariyo collabo mfise nuko itarasohoka ariyo collabo mfise n'umuntu ariyo n'iyindi nagaruka nzoyigera nuko byose byaciye kuko ubundi ndavise n'indirimbo nari kugira iyindi video y'indi ndirimbo ntiyari gusohoka zari gusohoka ari zibi ariko kubera ibyo rero byashitse ndavuga no nge ndacagandaye ndacyari mu kiriyo ndacyari mu kiriyo reka kwanza ndabireke mpe agaciro uyu muntu yagiye no kumuba ariko korabo ndazifise kandi uzobibona muri uwo mwaka uza kuko ubu ndacyari sindamerwa neza mu mutima urabona icyo umuntu yakwifuriza muri make ni ugukora kugira ngo utere imbere burya ibyago turabitura nabyo dutambukana nabyo tubana nabyo bivuga ngo ntabwo wajya mu byago ngo uvuge uti amagara yanjye arangiriye hano ahubwo hari ahantu haba hazakomereza ubuzima aka kanya rero abarundi badukurikiye abakunda umuziki abakunda ibihangano bya nziza n'abanyarwanda badukurikiye bari hirya no hino bari bukore subscribe kuri channel ya nziza sitwa nziza Desire nziza Desire kugira ngo abashe kujya bari n'ibindi bihangano bye azagenda atugezeho mu bikore nonaha ariko nanone dukenera impanuro z'abaraza bajana abantu bakuze kugira ngo tubashe kubaka sosiyete ntabwo uyu munsi ndivuga ngo sosiyete nyarwanda gusa ahubwo ndavuga sosiyete Afurika kuko turi kumwe n'umurundi n'umunyarwanda cyane cyane East Africa tunaganiriye kwanza ku muziki tutaragera kure ubona muri East Africa hari ibihugu bigenda bitudomina cyane ku muziki ugasanga u Rwanda n'u Burundi bafite akarwa kabo ibihangano byabo bitarenga ahantu ariko wajya wenda nka Tanzania Uganda Kenya ugasanga abahanzi babo baradomina cyane biriya byo biterwa n'iki no biterwa n'abaturage baho abaturage bo muri Kenya Tanzania I Uganda n'abantu bakunda ibintu byabo ntuzababwiye kubera iki kubera ya maradiyo y'iwabo avuze iby'iwabo 99% ku ijana bavuze iby'iwabo mugabo uzarabe maradiyo y'I Burundi n'I Rwanda kenshi iby'I Rwanda kiresu ubu mu Rwanda harateye imbere kuvaho nziye mu mwaka ushize nabonye ari ibintu byinshi byahinduza ariko iwacu I Burundi baracyavuze ibyo hanze 60% ku ijana mu mabwate mu maradi ebana 80% ku ijana nibyo hanze nicyo gituma n'indirimbo ikintu cyanjyohe nuko nabonye nasanze indirimbo z'I Rwanda nizo zafatishije I Burundi ko muri ijya myaka yacu nitwe twafatisha mu Rwanda rero byaranjyohe cyane kubona hariya indirimbo z'I Rwanda arizo zikundwa kurusha ni za Nigeria
ariko Rwanda na Tanzania mu Rwanda zarafashe ibyo birangiwe izo bashe kumva z'abanyarwanda zose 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 kubaza ba Brice z'urya David za King James zose zose abarundi babiri na wa mutamu umwe yavuza tradition inde nsegiyumwe bo zose zose nandiri muri Rwanda itavuzwa hari wow ni byiza muziki abahanzi bacu mukora umuziki muziko umuziki wacu wambuka imipaka n'ico mvuka niko navuga maradio yino ukunze ndabisanga bavuze indirimbo nyarwanda 90% ubwo bazagira 99% indirimbo yo hanze ari Tanzania ari Uganda ari izo mu ndirimbo ijana izo hanze ziba ari zibi yego basi bavuze basi na tubiri twabarundi ariko 94% indirimbo zigwaho nuko no hanze muri Nigeria na ndirimbo y'igurunza mu Rwanda baza muri America na ndirimbo bakunda ivyi wawe bivuga ngo twebwe ikintu tuzira nuko dushyira iby'abandi bya usanga umuhanzi wo muri Tanzania yavutse cyangwa se arazamutse ahubwo arabona hit mu Rwanda ugusumba kandi watu navuka kujya muri Tanzania ntabwo bahita bamuha oya ntibamuzi no kumumenya wow twari turimo turasoza kugira ngo turebe impanuro kuri aba haba ari ku muziki wari uhaye impanuro ku bati dukunda iby'iwacu ariko kandi hari ibindi abajene bakeneye kumva tuze ku muntu watanguye umuziki wabo mbere umuziki ukawujyamo mbere ukabasha kubona ubuzima ukagira experience y'ubuzima haba mu buzima butandukanye ndetse abana tuganiriza cyangwa abajene cyangwa badukurikiye muri aka kanya iyo yumvishe impanuro z'abantu bakuze aravuga ati wow ikintu kintu hari icyo cyamfasha baduha impanuro muri rusange z'ubuzima cyane cyane bw'abajene ariko by'umwihariko babandi baba bafite amazina azwi celebrate usanga niba umuntu ari umuntu uzwi ntabwo ateganya yuko ejo n'ejo bundi hari igihe ushobora kurangira ubu agateganya ngo akore iki kugira ngo abashe gusigasira ubumuntu bwe n'imbaraga ze n'akazi ke cyane cyane ka muzika urumva impanuro jene utanga nuko cyane cyane rero ari igihe sometimes ndabyumva ndakubona nk'akarorero urabona South Africa yego bagira indirimbo zo kuva kera kuva kuba Brenda Fassie yego na wa muzungu cyangwa Johnny Clegg baririmba ikizuru kandi bazi icyongereza kubera iki kagaciro icyo bari mu munyafurika ikirimi cyanjye nizo kunanje bakimenye ariko ugasanga muri ibi bihugu byacu acyafata icyongereza ashizemo kandi ugasanga ni rya jambo rimwe I love you I miss you n'undi nuko I miss you follow me urumva wo kuririmba cya kinyarwanda nyine ahereza ikinyarwanda akavuga nzomenyekana gute kandi abacu bavuga ngo kutamenyekana n'ururimi usanga none ba South Africa niba rimbe gisa abazuru baririmba ikizungu none nkijya ndirimbo haleluya isi yose ni yazungurusa yes Oliver Ngoma yaririmba iki yaririmba ni kigaboni yaririmba ururimi rwo mu cyaro no gwa tribe yabo urumva bo bagira mu komeye n'ururimi rwo mu ko yabo none amazuke nitwatamba Oliver Ngoma ninde ya none ninde yavyumva ninde yavyumva abahindi nibagira indirimbo z'abaswahili bakabakunda bakabyiga kandi muhindi kandi bari kolonize pale n'abongereza icyo nabwira baririmba izi ndimi igikuru ni melodi indirimbo na mupaka igira melodi y'indirimbo na arrangement y'indirimbo iradutera njyewe umuyabaga gushika n'ubu muri Amerika ariyo abazungu bayinsa amafestivali ngenda kandi batazi icyo ari cyo mwo kubona ingene mba nambaye mu kubiririmba na bitume bakambwira we tuzatugwa amagara festival ariko n'ubure ari umuzungu yavuga miyabaga ambwira oke urumva iyo festival kandi nayishyizemo ni ibibazo urumva nicyo ndimbwira bakunde kwanza icyo barimo ari umunyarwanda aririmba iki icyo njyewe nshaka gusa ebana ari indirimbo y'ikinyarwanda bagira mu kinyarwanda n'ikindi kirimi nshaka ko baririmba ari igiswahili nawe akiririmbe mu giswahili ashake agire parti imwe igiswahili parti indi mu kinyarwanda mugabo hakazuba n'izindi ziri mu kinyarwanda cy'umwenda wande basi nuko byagenze none twamenyekanye mu ndirimbo z'icyo twafatiye igiswahili twashyiramo n'ikirundi
Yeah, you know, I'm going to go to the house. Iyi ni Moriox Media, njye ndi TK, twe nakagaruka.